turi muri kiriziya y'umuryango mutagatifu Saint Famille ahari kubera igikorwa cyo kwifatanya n'abasaseredoti babiri Musenyeri Kazimiri w'Umukiza na Padre Venus Musemakweri muri yubire yabo y'imyaka 25 bahawe isakramentu ry'ubusaseredoti. Ni igitambo cya misa cyitabiriwe n'abakristo benshi ba paruwasi y'umuryango mutagatifu bagamije gushyigikira abapadiri bavuka muri paruwasi yabo bari gushima Imana ibyiza yabakoreye muri iyi myaka 25 bamaze baragijwe intama za Kristo. Padri mukuru wa paruwasi y'umuryango mutagatifu Ezekiel Rukimbiri ashimira cyane Musenyeri Kazimir na Padri Venus bavuka muri paruwasi abereye umuyobozi imbuto beze zabibyirukundo mu bakristo ku buryo nyuma yabo ababyeyi benshi bahagurukiye gushishikariza abana babo kwiha Imana ari benshi. Muri make Padri Ezekiel yishimira ko kuva paruwasi y'umuryango mutagatifu yashingwa mu gihe cy'imyaka 1913 abapadiri barenga 110 bamaze kuyiyobora abarenga 20 muri bo bayivukamo barimo na Musenyeri Kazimir ndetse na Padri Elvenus. Musenyeri Kazimir w'Umukiza na Padri Elvenus bashimira Imana bagejeje kuri yubire y'imyaka 25 bayoboye ubushyo bw'intama za Nyagasani bagashimira abakristo inshuti n'abavandimwe bababaye hafi igihe cyose babagira inama muri byose kugira ngo babashe gusohoza neza inshingano bahawe bityo banabasaba gukomeza kubaba hafi kugira ngo indi myaka 25 iri imbere bazayitwaremo neza kurushaho bamurikiwe na Kristo biyemeje gukurikira ubuzima bwabo bwose. Muri rusange abakristo wa paruwasi y'umuryango mutagatifu bashimiye abapadiri babo bamaze imyaka 25 barababereye ku isonga babizeza gukomeza kubasabira ari nako bategura urubyiruko rushya rw'abana bazabakorera mu ngata nabo bakaziga bakiga neza kugira ngo bazabe abapadiri. Iyi yubire y'imyaka 25 Musenyeri Kazimiri na Padri Venus bamaze babaye abapadiri yabereye muri paruwasi y'umuryango mutagatifu bavukamo inagendana na batisimu y'abana bato ababyeyi babo bana bagahamya badashidikanya ko abana babo nabo bazabamo abapadiri. Igisabo Television na Yambi TV Show bari bahakubereye mukurikira ibyaranze uyu munsi. Mukore subscribe, share na comment kugira ngo dukomeze tubane mu biganiro byose tubagezaho. Tubahaye ikaze. Cumi na karindwi mu byumweru bisanzwe
dufite ibyishimo byo kwakira abasaserdoti bacu b'iyi paruwasi biziza yubire y'imyaka 25 bamaze mu murima mu muzabibu wa Nyagasani. Musenyeri Kazimiri w'Umukiza ugiye kuduturira igitambo gitagatifu cy'Ukaristiya ndetse na Padiri Elivinusi Musemakweri bakaba barahawe ubusaserdoti mu mwaka w'igihumbi 1999 bari kumwe ariko na Padiri Fokasi Kimana wo muri paruwasi ya Rulindo nawe waje kwifatanya nabo. Nashakawe rero n'abasaserdoti ahanini bavuka muri paruwasi n'abandi bahafi bakora hano ubutumwa ndaza kubereka igihe kigeze. Dufite kandi ibyishimo byo kwakira abakristu bo muri paruwasi ya Gishanda muri diyosezi ya Kibungo bakaba barangajwe imbere na Padiri ubaherekeje ndetse n'iyi korari tugiye gufatanya gutura igitambo gitagatifu cy'Ukaristiya. Twese rero tugire umunsi mwiza. Mbere yo gutura isengesho ryacu mu gitambo cy'Ukaristiya tubanze twisukure ku mutima. Nemereye imbere y'Imana ishobora byose, imbere yanyu bavandimwe, ko nacumuye rwose mu byo natekereje, mu byo navuze, mu byo nakoze no mu byo nirengagije gutunganya, kuko nacumuye rwose. Nicyo gituma ninginga Mariya mutagatifu wigira iteka n'abamarayika bose n'abatagatifu bose namwe bavandimwe ngo musabire kuri Nyagasani Imana yacu. Imana ishobora byose nitubabarire, nidukize ibyaha byacu maze izatugeze ubugingo bw'iteka. Dusabe Nyagasani Imana yacu menya bakwiringiye ko mutari kumwe nta mbaraga nta n'ubutungane agira, twongerere impuhwe zawe utuyobore dukoreshe neza ibyiza bihita maze bidufashe kwibanda ku bizahoraho iteka, kubwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu Imana mubana mugategeka na mu bumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe barabisimbura n'itegeka. Isomo ry'umutabo cya kabiri cy'Abami. Muri iyo minsi mu gihugu hose hari harateye inzara
nuko haza umuntu uturutse I Behali Sharisha azanira Elisha umuntu w'Imana ibiryo by'umuganura byari imigati 20 y'ifu y'ingano n'umufuka umwe wuzuye ingano zigisarurwa Elisha aravuga ati nimubagaburire abantu barye umugaragu we aravuga ati aramusubiza ati nashobora ne kubagaburira abantu ijana aramusubiza ati bibagaburire barye kuko uhoraho abuze ngo bazarya kandi basigaze umugaragu agaburira abantu bararya kandi baranasigaza nkuko uhoraho yari yabivuze iryo ni ijambo ry'imana Andrea mwene nyina wa Simoni Petero aramubwira
ati hano hari agahungu gafite imigati itanu y'ingano za bushoki n'amafi abiri ariko se byamarira iki abantu bangana batya Yesu ati nimwicaze abantu aho hantu hari ibyatsi byinshi nuko baricara abagabo bari nk'ibihumbi bitanu maze Yesu afata imigati arashimira ayigaburira abari bicaye aho abaha n'ifi uko bazishakaga bamaze guhaga Yesu abwira abigishwa bati nimurundarunda ibimanyu bisigaye ntihagire ibipfa ubusa babishyira hamwe maze buzuza inkangara cumi n'ebyiri z'ibimanyu kuri ya migati itanu y'ingano za bushoki byashigajwe n'abari bariye abo bantu babonye ikimenyetso Yesu amaze gukora baravuga bati koko ni ukuri uyu ni wa muhanuzi igomba kuza mu isi Yesu rero amenya ko bagiye kuza kumujyana ku mbaraga bakamwimika arongera ahungira ku musozi ari wenyine iyo ni ivangiri ntagatifu bavandimwe inshuti z'imana kristo yezu aguzwe duterane hamwe muri iki gitambo cy'ukarisitiya buri cyumweru cya cumi na karindwi gisanzwe tunashimira padiri mukuru na padiri abasaseridoti bari hano ndetse n'abakristo barimo na muri ya paruwasi ukuntu bahisemo kugira ngo nyuma y'icyumweru gishize ku rwego rwa diyoseze twahimbaje yubire turi abasaseridoti batanu y'ubusaseridoti twebwe ngewe na padiri virusi musimakweri nabo bagahitamo ko twaza hano kugira ngo dusome kino gitambo cy'ukarisitiya cyane cyane ko iyi kiliziya ifite amateka meza muri iki gihugu wari umuryango w'uyu mujyi muri misiyoni ya kigali ni ahantu rero kuri rya riba rya batisimu habatirijwe abantu benshi banyuze hano bakaherwa amasakaramentu ndetse n'uyu munsi dusanze banashyizemo n'abana baza kubatizwa bereka ikimenyetso gikomeye ko mbere na mbere muri iyi kiliziya yafashije abantu benshi b'imihanda yose dore ko hari n'abazungu baba muri uyu mujyi imisiyoni igitangira bagiye baza hano bagahurira n'imana natwe turashimira nyagasani urukundo rwayo ibyiza nyagasani akomeza w'umuryango cyane cyane mu gitambo cy'ukarisitiya turashimira rero paruwasi yabiteguye tunashima imana kubera ko ntabwo ari twe twaje twenyine hari n'umupadiri twahera umupadiri ariko paruwasi ya Rulindo ndetse n'abakurambere bacu bahera umupadiri hano hari umupadiri Consolateri Innocent hariya nahaguruke turamurebe nawe yahera umupadiri hano hari na padiri Erivinusi we twabonyereye hano ku itariki ya cumi n'umunani z'ukwa karindwi icyenda n'icyenda nawe nahaguruke Erivinusi nawe nahaguruke n'abandi bageraho na padiri Kibanguka Andereya nawe aranyibukije abuherewe hano abakuru bacu kwemera hari na padiri bigira imana bajya mbwira ngo ari ku giti ariko muri kiriza se zandi giti cyari kimenye ni hariya hirya mu ngoni ngo duhabwe ubupadiri ari mu wa kane primeri naza bigira imana jean hari na padiri jean claude wundi nawe mwaka washize na padiri bawuhirwe hano abantu barahabatirijwe abandi barakomerezwa ariko hatangirwa n'umupadiri muri ayo mateka meza ya kiliziya gatolika nicyo dushimira imana nyine
n'ijambo nyamukuru n'abandi tubaza kuberekana nyuma barahari nyuma batababara n'ababihereye hano mbese turi kwikunda nta kibazo bitwaye no gutetera iwacu nta kiba bitwaye ijambo nyamukuru tuherekeza rero nagize Imana kubera ko amasomo matagatifu y'uyu munsi dutangiye wa mutwe wa gatandatu w'ivanjiri ya mutagatifu Yohani batwereka ibyerekeye ukaristiya ukaristiya ni iki ihuza abantu ariko njye nahereye muri ibyo Zaburi yavugaga neza avuga ati nyagasani ubumbura ikiganza cyawe maze twese ukaduhaza ibyiza maze ibinyabuzima byose ukabihaza icyo byifuza nuko ko uyu munsi dushimira Imana ariko dushimira cya kiganza cya Yesu gikomeza kuduherekeza ni nacyo gishyigikira umuntu yabivuga cyangwa kimira ikiganza cyangwa bikagira mu kiganza cy'umuntu umusaseridoti kugira ngo abana ba Kiliziya bahabwe amasakaramentu turashimira Imana ku kiganza cy'urukundo cya kindi Data yaremesheje ibintu byose n'umutagatifu Irenewe avuga ati Data aremesha umuntu ibiganza byo avuga ibiganza bye bibiri ngo umwana na roho mutagatifu twe tugashimira Imana kubera ko kino kiganza cya nyagasani gikomeza kutugaburira gikoresheje iki gikoresheje ikiganza cya muntu ikiganza cy'umusaseridoti n'amagambo meza muri iryo Zaburi yavuga ati nyagasani ntabwo ahwema kubumbura ikiganza cye ariko akibumbuye tugira ubuzima duhawe byose n'icyo umuntu yifuza arakibona turazirikana nyine iyo ngabire y'umusaseridoti nyagasani akomeza gukoresha muri kiliziya ye uko kwandi muza mwaka umugisha abantu bahabwa penetensiya abantu babatizwa aho nyagasani nawe tuhabwa ukaristati dore umubiri wa kristu ukakira y'ikiganza cya nyagasani gikomeza gufunguka ntabwo cyo kigira gite ntabwo nyagasani ajya afunga ikiganza cye gihora gifunguye kugira ngo abana be bahabwe ibyo bakeneye n'icyo bifuza mu buzima icyo dushimira Imana mbere na mbere duhereye kuri amagambo meza muri ibyo Zaburi yasubiremo nyagasani ubumbura ikiganza cyawe maze twese ukaduhaza ibyiza bageze hagati bavuga ubumbura ikiganza cyawe maze ibinyabuzima byose ukabihaza icyo byifuza bavandimwe rero turashimira Imana ntabwo twenyine n'abo bandi bose babatijwe muri kiliziya turashimira Imana ibyo byiza yatugeneye mu isomo rya mbere mu gitabo cy'abami bo bakatwereka ukuntu ngo Elisha bamuzaniye imigati y'igi y'umugano none akabwira umuntu ari muzaniye ese ibyo bintu umugaragu we byagaburira rubanda abantu ijana byabagaburira ni mu kwemera kwe kwizera kwe ati niba ari Uhoraho wabivuze mu bibage kandi bararya barahaha agendeye kuri iryo jambo rya nyagasani nuko bose barabagaburira imigati iratubuka kandi abantu bararya barahaga umugaragu agaburira abantu bararya kandi baranabisigaza nk'uko Uhoraho yari yabivuze nuva ko ikintu cya mbere nyagasani atugaburira n'abantu babatijwe n'abagenda hano bose muri uyu mujyi rwagati ni iki ni ijambo kugendera ku ijambo rye niba turi natwe twizera ijambo rye tuzagira ubuzima ntacyo tubura mu buzima bwacu kubera ko nyagasani yabivuze kubera ko twaturutse mu biganza by'Imana mu rukundo rw'Imana ntacyo twamuburana mu buzima ukwemera kwa Elisha natwe tugomba kwigiraho urugendo rwacu natwe dufite imbaraga nkeya natwe dutega zivamo rimwe na rimwe ugasanga n'ibyo wumva wakora ugasanga utabirangije na za nshingano zawe ariko nyamara ikiganza cy'Imana kiduhoraho nacyo kidutera umwete n'imbaraga zo kujya mbere umusaseridoti we abyumva cyane kuko hari n'ibyo akora n'abatagatifuza n'abashyira ukaristiya n'abaha umugisha hashira igihe bikagenda bite ati burya waramfashije njya nkunda gutanga urugero hari igihe ni umuntu umwe wigeze kuza asanga ahantu mu biro nari nananiwe nuko araza nk'uko mujya mubigenza mwebwe ubonye umupadiri uhita umurondorera byose kuva wavuka n'utaravuka bivuga byose aravuga
bigeza aho ndasinzira numva nananiwe nuko sibuntu nongeye kubara agatege gutya noneho ni reka dusenge maze dusoze guherekeza nuko muha n'umugisha isengesho ritoya nuko aragenda ageze mu rugo agyohereza mesaje gutya wafashije si jye wahera ndangira ijambo ariko wumva ukuntu kora mu gusinzira k'umusasaridoti bigenda bite imana irakora imana ntabwo igihwemba cya kiganza cy'imana kigira gite gikomeza gukizoma ariko nigiramo n'ikindi kintu navuga ko we uyabwiraga ntabwo ari njyewe yabwiraga nde yabwiraga uwaturemye yabwiraga Yesu Kristo kandi koko aramukiza nubwo umunaniro w'umusasaridoti aramukiza iyo igitangaza cy'imana ngaho hantu imana ibera ibera nziza ntabwo ibera ibera nziza nyine ishobora no gukiza buri wese icyo kiganza cya nyagasani w'umugisha w'imana Yesu Kristo ukiza n'abantu no muri izo mbaraga zacu muri urwo kunanirwa kwacu yenda agakiza umuntu ko ari we abwira yemera kandi yizere ni nacyo Elisha abwira wa mugaragu genda ubagahurire imana yaravuze iti bazarya maze basigaze dusaba imana rero muri isengesho ryacu natwe nka Elisha dukomeze urugendo rwacu rwo kwizera no kwemera imana ntabwo ugeze ntabwo ihemba natwe tukuburesha ikiganza cyawe ivanjiri y'uyu munsi bakatwereka nanone ngo ya nyagasani ngo atugura imigati ari n'ikimenyetso gikomeye cy'ukwemera kwacu nawe gihera ubihereye ahagana he wakana kagahungu ukari kitwaje impamvu ufashe n'isomo rya mbere umuntu ntabwo wamuvuga wazanye umuganura kwa Elisha na hano mu ivanjiri ntabwo wamuvuga bavuga ko ari agahungu kari kitwaje impamba kubera ko umubyeyi wenda agahati ndabizi abantu benshi bagenda bakurikiye Yesu hari ubwo wagera ukakitwa n'inzara nuko babonye icyo kivuge cy'abantu abigishwa bakibaza bati ese bano bantu turabasezerera dute kujya ku ivanjiri abantu cyangwa abavandimwe bose bayigarukaho bayigarukaho uhita ubona ko hari umutima w'ubukristu bwacu umutima mbese ukwemera kwacu ni nawo gushingiye ku ukarisitiya kino kimenyetso nyagasani ageraho ubwo ni uko afata twa tugati dutanu n'udufi tubiri muri bibiliya gatanu ubundi ni umubare utihagije na kabiri ntabwo wihagije ariko nyamara wabiteranya bikaba kangahe bikaba kane bikaba ari ikintu cyuzuye gihagije ariko ntabwo ari umubare karindwi cyangwa byari ibintu bihagije ahubwo kuba ari ibintu bihagije ni umugisha nyagasani yashyizemo kuvuga ko nyagasani akora kiriya gitangaza yahereye ku tugati dutanu n'udufi tubiri ubwabyo bishushanya ubukene bwa muntu imbaraga ye za muntu ariko nanone igashushanya mbese umuhate w'umuntu dore ko Yesu yavuze ati ese biragenda bite nabwo wakubajije bakababwira ati hano hari umwana wagize ate ufite impamba ye arayifata ayiha umugisha ngo nuko biratubuka bose bararya barahaha nanjye nandika ivanjiri gutya nayange nuvuga ko iyo nyagasani mutwigije tumwije mu duke twacu bigira bite natwe biraduhaza kandi bigasaguka n'abandi bakabunda ariko umwanditsi mutagatifu yohani bavuga ngo ni ukubarundarunda ibyasigaye abandi banditse amavanje barabivuga ni ukubagira impangana cumi n'ebyiri zigaragaza nyine ko ibyo nyagasani yiciyemo biratubuka abahari bagafungura ndetse n'abandi bose batumva cya kimenyetso gikomeye nanone cy'ukarisitiya ukarisitiya ni iki ni ibyiza nyagasani ni nyagasani mu buzima bwanjye ariko nanjye iyo mpagijwe na Yesu Kristo ntabwo mbura icyo mpa bagenzi banjye turarya bigasaguka tukabishyira n'abantu n'abandi bakaboneraho hano mu kiliziya bidusaba iti namwe rero natwe rero niba duhabwa ku buntu iryo funguro ry'ijuru ku buzima bw'imana dore ko kino gitangaza kibanziriza ukarisitiya ngo abantu basobanukirwe icyo ari cyo niba duhabwa ku buntu nanjye ngomba gutanga
nanjye ngomba guhinduka umukarisitiya nzima nk'uko iyobokamana rya kiliziya gatolika ribitwigisha. Nanjye nkimbanyurira abandi, niko umuntu yabivuga. Ese njye mbanyurira abandi iki? Ibyishimo by'umutima wanjye, ibyishimo by'ukwemera kwanjye, ibyishimo by'ukwizera kwanjye. Ntabwo navuga ngo sinabona icyo nka mugenzi wanjye. Umuntu wemera, umuntu wizera, niyo yanagusuhuza, niyo yanagusekera, niyo yanagusura, kugira ute ushobora no gusinzira kabiri. Kubera ko nyine wambaye n'umuntu w'Imana, wambaye n'umuntu ufite ukwemera n'ukwizera. Nicyo Pawulo umutagatifu yavugaga neza hano. Bavandimwe rero, ni ukutubwira ati mwebwe mutega amatwi ijambo rya Nyagasani. Mwebwe mutunzwe n'uyu mugati umwe wo mu ijuru ukarisitiya ntagatifu. Kino kimenyetso cy'urukundo, ikimenyetso cy'impuhwe z'Imana, mwebwe cya kiganza cya Yesu gikomeza kugaburira. Nimubane mu rukundo, murangwe n'ubwiyoroshye n'ituze n'ubwiyumvanganye, mwihanganirane muri byose kandi mwihatire kugumana umutima umwe ubahuza mu mahoro. Natwe iyo duhagijwe ubwo buzima bw'Imana, natwe iyo tureba hamwe tugenda dusa n'uwo duhabwa Nyagasani Yesu Kristo. Ariko nanjye sinibagirwe mugenzi wanjye, nanjye kumva mfite amahoro kandi ndakiza yose ikumva ifite amahoro. Nk'ukuntu rero bavandimwe, kino kimenyetso cy'itubura ry'imigati kidushagiriza ukarisitiya duhabwa bwa buzima bw'Imana duhabwa. Dusaba Imana rero muri isengesho ryacu natwe kurangwa n'ineza, ubwiyoroshye, kwihanganirana, natwe gutera hose amahoro. Tubisabiranire muri isengesho ryacu kuri icyumweru cya 14 gisanzwe, no kuri uyu munsi paruwasi yashatse ko tubasangiza kuri iyi ngabire nziza y'ubusaserdoti twahawe hashize imyaka 25. Nyagasani Yesu nabane namwe. Ku murongo hariya ntabwo ari benshi, murajya muza ku murongo. Ushobora byose umuremyi w'ijuru n'isi, mwemera Yesu Kristo umwana w'ikinege Nyagasani wabyaye na Bikira Mariya, akababara, agahambwa, akazuka mu bapfuye, none akaba yicaye iburyo bwa Se. Mwemera Roho Mutagatifu, Kiliziya Gatolika Ntagatifu, urusange rw'abatagatifu,
ikizwa ry'ibyaha izuka ry'abavuye n'ubuzima buzahoraho. Bavandimwe, rero mu kwemera kwacu, kwemera kwa Kiliziya, tugiye kubatirizamo aba bana dukoresheje amazi matagatifu. Muzahabwa n'ababyeyi, abavandimwe n'inshuti, muzawujyane mu bugingo bw'iteka butanduye. Kugira ngo abana banyu bamurikirwe na Kristo bizatuma bahora bagenza nk'abana b'urumuri, bityo bazakomere mu kwemera. Nyagasani naza bazashobore kumusanganira ubwami bwe, bishimane nawe hamwe n'abatagatifu bose. Muhindukire babamashyi. Rero nyagasani amasengesho ashobora kumunyura. Sorry.
slavira va Kristu ostavom kurkondo. Paz de viši mi je gukurici za me za janja gastani. Paz tanđiri žambonu mu viri za Kristu. Tu
tukaririmba igisingizo cy'ikuzo ryawe tuvuga ubudahwa kwegereba atugi
hamwe n'inkongoro y'umukiro tugushimira ko watugiye tuberwa no kugushengerera kubaguhereza amaturo kandi turakwinginga tweruheje ngo twebwe abasangira umubiri n'amaraso bya kristo roho mutagatifu aduhuze twumve ubumwe nyagasani wibuke kiliziya yawe yongeye ku isi hose maze wihe muri jambere mu rukundo hamwe na papa wacu Francisco n'umwepiskopi wacu abantu n'ikambanga n'abatoriwe mu matari bose nyagasani wibuke kandi aba bana bacu binjiye none mu muryango wawe babikesha batisimu bahawe wemere ko amazina yabo yandikwa mu gitabo cy'ubugingo nyagasani wibuke kandi abayoboke bawe wishakiye gushyira ku rwego rw'ubusaserdoti bakaba bari mu yubire imyaka 25 gira impuhwe bakomezemo ingabire zawe kugira ngo umurimo mutagatifu w'abashinze bazabashe kurangiza babifashijwemo n'imbaraga zawe nyagasani wibukiye umuyoboke wawe Catherine Mukore wahamagaye ukamukura kuri iyi si maze ubwo yuzuwemo n'umwana wawe mu rupfu rumeze nk'urwe umuhe no kumushushanya mu izuka rye wibuke kandi n'abavandimwe bacu bapfuye bafite ubwizere bwo kuzazuka hamwe n'abandi bose bapfuye usanzwe ufitiye impuhwe maze bakire mu rumuri ruguturukaho turakwinginze ngo natwe twese utugirire impuhwe maze tuzashobore kugira umwanya mu bugingo bw'iteka hamwe na Bikira Mariya umubyeyi muhire w'imana intumwa zawe ntagatifu n'abandi batagatifu bose bakunyuze uko ibihe byagiye bisimburana nuko hamwe nabo tuzagusingiza tukurata kubwa Yesu Kristo umwami wacu dahwema n'ishobora byose icyubahiro cyose n'ikuzo ryose ubishyikirizwa na Kristo ukabihabwa hamwe nawe ukabihererwa mu muri we ubumwe bwa roho ubunyaga abandi ubwo ibihe bibona bisimbura biteka akanabidutegeka kandi bakabitwigisha turimbire hamwe tugira tuti Thank you.
amahire no kuza kumukiza wacu Yesu Kristo.
yacu umuryango mutagatifu dufite tuba dufite abasaseridoti bujuje imyaka 25 tuvuga ko paruwasi yacu ni paruwasi yabyaye cyane abasaseridoti harimo umwaka utasa wapigaho turi mu myaka 30 ya padiri konsorateri umwaka utaha tuzirikana ko ari uwa mbere musenyeri tangira wa mupadiri muri paruwasi ni 95 iyo twamushima mukuru wacu ijambo ry'abaduteranyirije ahangaha tugiye kumva ijambo ry'ubukristu hagarara abandi muri paruwasi nyuma turumva ijambo rya padiri mukuru wa paruwasi atwereka abashyitsi batugendereye anatugezeho ijambo ry'umunsi nyuma twumva ijambo rya padiri waje aherekeje korari ingabo za mare muri paruwasi ya Gishanda diyoseze ya Kibungo kugize ijambo rya padiri Musema Kweli Virusi no mu bagize bibiri muri paruwasi y'umuryango mutagatifu rero tumva umukristu yaza atugezaho ijambo yariteguriye nyakubahwa musenyeri Bazimiro umukiza nyakubahwa padiri Virusi Musema Kweli nyakubahwa padiri mukuru wa paruwasi yacu ya Sainte Famille banyakubahwa abasaseridoti banyakubahwa namwe mwihaye Imana bakitsi bahire bakristu bavandimwe Kristu Yesu akuzwe mu byishimo byinshi by'umunsi nk'uyu nimumfashe kumva amajwi yacu ku ijwi ry'umuhanuzi Izayi dutera hejuru tugira tuti mbega ngo biraba byiza kurabukwa mu mpinga y'umusozi ibirenge by'intumwa izanye inkuru nziza ivuga amahoro igatangaza amahirwe ikabwira Siyoni iti Imana yacu iraganje nibyo koko ibirori nk'ibi aba ari umunsi mwiza wo gushimira Imana yemeye kubana natwe ndetse ikagira n'abo yitorera muri twe ikabagira umwihariko wayo ikabashyira mu murima ngo baragire ubushyo bwayo ni muri urwo rwego mu myaka ishize nyagasani yarambagije mu basore bari batuye muri paruwasi y'umuryango mutagatifu nuko uwitwa Kazimiro Umukiza n'uwitwa Evinusi Musema Kweli barabengukwa kandi nabo bemerera umukunzi wabo bavuga ngo yego none imyaka 25 irashize babaye abasaseridoti tubashimire dushimiye Imana kandi namwe bavandimwe bacu turabashimiye kuko mwitabye karame mugatera ibyishimo kiliziya mugatera ibyishimo ababyeyi inshuti n'abakristu ba paruwasi Sainte Famille muri rusange turashimira kandi ababyeyi babibarutse kuba barabatoje ubukristu mukiri bato kandi bagashyigikira icyifuzo cyanyu cyo kwiyegurira nyagasani ndashimira kandi n'abandi basaseridoti barumuna banyu ngo bafatire urugero rwiza muberetse maze nabo bakomeze gushishikarira guhamya ibirindiro mu muhamagaro wabo mwese mutere ikirenge mu cy'abakuru banyu maze ubutumwa bugende neza umurimo wa nyagasani were imbuto nyinshi ndashishikariza kandi abiyumvamo umuhamagaro wo kwiha Imana ndetse n'ababitangiye gukomerezaho imyaka ireze ariko abasaruzi baracyari bake cyane bakristu bavandimwe mwese dusangiye ukwemera duhamagariwe gufasha abashumba bacu mu murimo mwiza wo kudutagatifuza kandi imigirire nk'iyi ifitiye akamaro gusa abasaseridoti ahubwo twese hamwe nimucyo rero dufatane urunana tugendere hamwe umwe abera undi akabando n'urutugu yegamiraho
yaguye n'ubusha aho kumubera ibuye asitaraho cyangwa umukingo ahanukaho kuko twifuza kujya hamwe kwa data wa twese umuremyi wacu mboneho kandi guha ikaze no gushimira abavandimwe abaririmbyi badusuye baturutse muri diyosezi ya Kibungo muri paruwase ya Gishanga babwira ko ifuni bagara ubucutarakarenge kandi ko akanyoni katagurutse katamenye iyo bweze bahisemo neza kugirana ubucuti na korari mubibyi korari imaze kuba ubukombe muri paruwase kandi dushimira uburyo idufasha guhimbaza Imana sinarangiza iri jambo ntongeye kwifuriza Musenyeri Kazimiri na Padiri Evinusi isabukuru nziza kandi mbabwira ko paruwase Famiye umubyeyi wanyu ibahoza ku mutima namwe mujye kubigenza mutyo dushimiye abasaserdoti bakomoka muri paruwase bose baje gusura umubyeyi wabo kandi nta byishimo umubyeyi ashobora kugira birenze ibyo kwakira umwana we aje mu rugo turabashimiye dushimiye kandi abasaserdoti bakorera umurimo ubutumwa bwabo muri iyi paruwase uburyo baduhora hafi kandi n'uburyo dufatanyije abakristu twese tubijije ubufatanye mu gushyira imbere ubukristu ari nabwo buzatwubakira ubuvandimwe mwe mwese mwaje kwifatanya natwe turabashimiye cyane muri inshuti nziza Yezu Mariya na Yosefu babane natwe twese murakoze murakoze cyane mbere yo gutangira iri jambo bampaye ngira ngo mbereke abashyitsi turi kumwe ahangaha ndahera rero kuri nyakubahwa Musenyeri Kazimiri w'Umukiza igisonga cy'umwepiskopi wacu Anoni Karidinali Kambanda nahaguruke abasuhuze yubire imyaka 25 amaze ari abasuhuze padiri Venusi rero sinopeli yakoreraga ubutumwa muri paruwasi ya Ruhuha ari padiri mukuru ariko ubu akaba agiye gucyaza ubwenge turakurikizaho Padiri Focus Hidimana we nabwo abasuhuze ni shansoniye wa Diyosezi ya Kigali akaba twabivuze aturuka muri paruwasi ya Rulindo nawe rero akaba yizihiza imyaka 25 akaba rero ari intumwa y'umwepiskopi muri aka karere k'icyondoro gishinzwe bita Sebishere akaba na padiri mukuru wa paruwase katedrali Sebishere kuko bakoze bagenzi rero akaba ari n'umupadiri bwite wa diyosezi ya Kigali uvuka muri paruwase Sainte Famille ukomeje hariya rero yari Padiri Eric Wayezu ntabwo abasuhuze yego siko twamukoreye ibirori umwaka ushize akaba umupadiri w'umuryango w'umutima mutagatifu wa Yezu Padiri Karamera Victor ntabwo abasuhuze yari Padiri Mukaga mu Gatsata akaba ari Padiri Mukuru wa Paruwasi ya
akarenge ukurikije padiri rukundo agarufe yingira imbere Padiri niyo yitanuwe ntahaguruke akora ubutumwa rero muri paruwasi ya Gishanda yambaraje yagize korari indabo za Mariya ntabwo mpaguruke ngo dusuhuze kudusubiramo namwe mpaguruke dusuhuze dukurikije Padiri Jean Claude Nzimana uturuka muri paruwasi Kacyiru Kagugu mpaguruke abasuhuze isomo yawe ni umusaseredoti umwaka wa 2022 na Padiri rero Jean Claude Bigirimana nawe abasuhuze Padiri mukuru wa paruwasi ya Mugote akaba Padiri aga mwaka wa 2017 hari na diakoni Theoneste Ngirinziza agaruka abasuhuze yawe diakoni rero kuri katedrali ya Sebesheri ku itariki ya 20 z'ukwezi akaba ari mu biruhuko hano muri paruwasi ya Sebesheri kubandi bashyitsi rero kugira ngo dusuhuze na sekereteri egizekitive sinarangiza kuko dufite benshi reka mbe nshamikiye aha ngaha abandi turaza gukomezanya mu kanya nyakubahwa Musenyeri Umukiza Kazimiri nyakubahwa Ntumwa y'Umwepiskopi akarere k'ikenurabushyo Padiri Elivenusi Musemapeli uri mu yubire y'imyaka 25 bapadiri yakoni bihayimana bashyitsi bahire bakristu bavandimwe Yezu Kristu akuzwe yuvuze rero paruwasi Sainte Famille ntabwo wayitandukanya n'uyu mujyi wacu wa Kigali umurwa mukuru dore ko biza bikurikirana kuko uyu murwa washinzwe mu gihumbi 1908 n'umudage Richard Kandt iyi paruwasi rero yaje ikurikiraho kuwa 21 Ugushyingo igihumbi 1913 kuvuga nyuma y'imyaka 5 gusa uyu mujyi ushinzwe murumva rero ko izi imikurire y'uyu mujyi kandi ikaba yarafatanije mu bikorwa kugira ngo abanyamujyi batuye hano ndetse bakomeje kuhatura bakomeze kugubwa neza mu mateka rero iza ari ya 10 mu Rwanda rw'andi mamisiyoni kuko Save yashyize mu 1909 ndetse na Zaza Nyondo 1901 Rwaza 1903 Bibirizi 1903 Kabgayi 1903 Murunda 1909 Rulindo 1909 Kansi 1910 hanyuma na paruwasi ya Sainte Famille
igihumbi magana cyenda cumi na gatatu. Iyi paruwasi rero yagiye isimburanwamo abapadiri banyuranye ku buryo ngubu tubara abarenga ijana na cumi bayikoreyemo ubutumwa. Nigarukire yo kwa Padiri Kavukire ba Paruwasi Saint Famille babahaye kare rwose, reka mbanyuriremo. Uwa mbere ni Padiri Kabarira Viateri witabye Imana mu bihumbi magana cyenda mirongo ine. Muri mirongo ine na kabiri uhabwa Musenyeri Sekamonyo Rafayeli uzwi ko arashinze umuryango w'Abizera Mariya. Itandatu na karindwi Padiri Katarigamba Modeste. Irindwi na rimwe Padiri Ndekezi Kanyiziyusi witabye Imana. Irindwi na gatandatu Padiri Kibanguka Andre twari turi kumwe. Inani na rimwe Musenyeri Twagirayezu Karisiti yari itaye. Inani na kabiri Padiri Mariseli Rwabuteri. Icyenda kane Padiri Emanuweli Gasana. Inani kane Padiri Emanuweli Gasana yari itaye. Icyenda na rimwe Padiri ariko ni Musenyeri Hakizimana Celestin umwepiskopi wa diyosezi ya Gikongoro. Icyenda na rimwe nanone Padiri Munyeshyaka Wenceslas. Icyenda kabiri Padiri Uwimana Jean Chrysostome. Icyenda gatatu Padiri Ntagungira Jean Bosco Padiri mukuru wa paruwasi ya Regina Pacis. Icyenda gatanu Padiri Consolateri Inosi turi kumwanga. Icyenda n'icyenda Padiri Umukiza Kazimiri na Padiri Musemakweli Erivinusi. Bibiri na rimwe Padiri Mvuyekure Remi ndetse na Padiri Nzabamwita Eric. Bibiri gatatu Padiri Gironsanga Emanuweli. Bibiri icyenda Padiri Tuyisenge Dominique Saviyo n'umubasambire Keri. Bibiri icyenda nanone Padiri Karamira Victoire. Bibiri na cumi Padiri Abeneza Francois. Bibiri na cumi na karindwi Padiri Jean Claude Bigirimana uriya turi kumwe. Bibiri na makumyabiri na kabiri Padiri Jean Claude Munzimana. Bibiri na makumyabiri na gatatu Padiri Eric Uwayezu. Murumva rero ko ari paruwasi yabyariye kiliziya intore nyinshi kugeza n'ubu ngubu, kandi uhereye muri iyo myaka igihumbi magana cyenda mirongo ine. Bavandimwe rero, tukaba turi no mu myiteguro ya yubile y'impurirane imyaka ibihumbi bibiri na makumyabiri n'itanu ivanjiri ryiza hano ku isi n'ijana na makumyabiri n'itanu ivanjiri imaze igeze aha ngaha. Murumva rero muri iyo myaka ijana na makumyabiri n'itanu Padiri Paruwasi Saint Famille ifitemo imyaka ijana na cumi n'umwe. Nibyo koko inkuru nziza yarigishijwe kandi n'ubu iracyigishwa. Abakirisitu dutagatifuza duhabwa amasakaramentu, nanone aha isakaramentu ry'abatisimu riratanzwe, n'ubusaseredoti turi kubumva rwose n'andi masakaramentu duhabwa, ariko turi gutegura planification. Hari ikibazo cyari kidukomereye, ariko ayo masakaramentu tumaze kuyahabwa tubaho koko dukurikije ijambo ry'Imana. Nicyo aya masakaramentu twahaye we adutegeka gukora. Ese dutanga ubuhamya? Bavandimwe rero, bakoze yubile, uyu ni umwanya wo kugira ngo ubuzima muri iyo myaka makumyabiri n'itanu mumaze muhawe isakaramentu ry'ubusaseridoti bongere musubize amaso inyuma. Reba twari imodokamo no kureba muri retroviseri, mutere n'amaso imbere iyo mujya kugira ngo n'ibitaratunganye mukomeze kubitunganya. Muhamye ibirindiro
paruwasi yacu famiye rero ikaba ibifurije yubire nziza. Iyo padiri mukuru rero turagira ngo tubere hano rimwe hari amatangazo yihutirwa. Padiri mukuru wa Sainte Famille amenyesha ababyeyi bose ko ku wa 20 z'ukwa 8 2024 umwepiskopi wa Antoni Kardinali Kambanda azajyana n'abana ku rugendo nyobokamana ikiwe mu rwego rwo gusabira abana. Aboneyeho no gushishikariza ababyeyi bafite abana kubandikisha ndetse n'abandi bifuza guherekeza abana ko babyihutisha bakiyandikisha mu biro bya santere no mu bukana bwa paruwasi no mu miryango remezo na mpuzamiryango remezo bitarenze ku wa 15 z'ukwa 8 2024 kujyayo n'ibihumbi 9. Padiri mukuru afata ijambo misi yose izo bigishwa muri paruwasi baramenyesha bigishwa bitegura guhabwa isakara ryo gukomezwa uzi ko ari ku itariki enye z'ukwa 8 ko gahunda ya penetensiya ari ku buryo bukurikira Gisozi, Muhima na Kiyovu ni ku wa 2 tariki ya 30 z'ukwa 7 za mu gitondo muri paruwasi Santara ya Gatsatana tariki ya 30 nabo saa 2 za mu gitondo muri Santara ya Gatsatana. Tukamenyesha ko bazihereza bose hamwe tariki ya 3 z'ukwa 8 kuri paruwasi Sainte Famille. Twibutsa n'abakatekisi ko bazaza baherekeje abana hamwe n'ababyeyi b'abatisimu. Itangazo rero turagezezaho ni inyigisho zitegurira kwinjira mu muryango w'impuhwe kuva ku itariki ya 5 ukageza ku itariki ya 7 z'ukwa 8 2024. Itariki ya 5 z'ukwa 8 2024 zaba ari ku wa mbere saa 10:15 azatangira inyigisho ubutumwa bw'impuhwe z'Imana bizatangwa na Padiri Mvuye Kabuga. Ku itariki ya 6 z'ukwa 8 zari ku wa 2 nanone ni kuri iyo saa y'i saa 10:30 inyigisho tuzumva ni Bikira Mariya n'impuhwe z'Imana. Ku ya 7 z'ukwa 8 2024 zari ku wa 3 nanone tuzatangira saa 10:30 impuhwe z'Imana n'umuti w'ibibazo by'isi. Gahunda y'umunsi rero tuzajya tuhagera guhera saa 8:30 twimike isakaramentu dushengerere saa 9 isaha y'impuhwe z'Imana saa 9:30 dukomeze dushengere na penetensiya saa 10:30 gushyingura isakaramentu saa 10:45 ukageza saa 11:30 winjire mu muryango w'impuhwe z'Imana hanyuma duhabwe inyigisho n'igitambo cy'ukaristiya igikurikire. Murakoze rero mukomeze kugira umunsi mwiza. Byatumye ndushaho kugira inyota ntekereza abakuru bacu abasaseridoti bari guhimbaza yubire y'imyaka 25 twebwe turi guhimbaza isabukuru y'umwaka umwe ndavuga ndi aho tujya ni heza aho tugana ni heza kuko dufite bakuru bacu abasaseridoti basaziye mu gipadiri kandi koko ubona bakinogewe. Numva rero nigisemo ibyishimo ndetse n'umunezero ndavuga nti ni amahirwe akomeye kuba nanjye nahuriranye kuko n'iyi yubire y'abakuru banjye. Nakorari rero indabo za Mariya na bamwe mu bakristu baje bayiherekeje ntabwo twabura gushima Imana ubw'ayo mahirwe twahuriranye nayo. Icyatuzinduye rero nta kindi twaje kwishyura umwenda w'urukundo. Iyi korari umwumvyi mu bibyi umwaka ushize batubitsemo umwenda w'urukundo ubwo bamanukaga muri paruwasi ya Gishanda paruwasi ivuka kuri paruwasi ya Kabarondo ahagana kuri pariki ya Kagera ni ahantu nyine mu cyaro barasa
baraza batubikamo umwenda w'urukundo baradusura. Nyuma yo kudusura natwarabwiye tuti koko ifuni nibagara ubucuti n'akarenge nk'uko uhagarariye abakirisitu yabivuze. Nibwo rero natwe twafashe umwanzuro wo kwitegura neza kugira ngo tuzaze kwishyura uwo mwenda w'urukundo. Turashimira nyakubahwa Padiri mukuru wa hano muri paruwasi ya Sainte Famille twarakomanze atwakirana ingoga aravuga ati ni karibu. Uyu munsi rero turishimye kandi turanezerewe kuba twaje kwishyura uwo mwenda w'urukundo hanyuma tugahura n'amahirwe y'iyubire yahimbajwe n'abasaseridoti. Mu by'ukuri rero nta kindi twavuga uretse kubifuriza nka korali Indabo za Mariya, kubifuriza gukomeza kugira inyota y'ishuri, inyota yo kurangamira iby'ishuri. Ibyo twakora byose tudafite inyota yo kuzajya mu ijuru kubana n'Imana mu munezero udashira, mu byishimo bidashanguka, ntacyo byaba bitumariye. Iyo nyota rero niyo tubifuriza. Twageze aha ngaha dusanga ari kuri misiyoni ndetse hariho n'umuryango w'impuhwe z'Imana. Mu ijambo navuga cyangwa se nasorezaho ari nacyo tubifuriza nk'abakristu ba paruwasi Gishanga n'iyi korali. Turabifuriza kwiringira impuhwe z'Imana kurusha uko umwana muto yiringira umubyeyi we. Umwana muto iyo ari kumwe n'umubyeyi we aba yumva n'intare niyo akaza ntacyo yamukoraho. Natwe rero turabifuriza kwiringira impuhwe z'Imana kuko nizo zizaduha gutsinda icyaha hanyuma tukazajya kubana n'Imana umunezero udashira. Nasoreza kuri uyu mugani w'Abanyarwanda rero ugaragaza koko uburyo tugomba kwiringira impuhwe z'Imana. Umunyarwanda niwe waciye umugani aragira ati akabaye ikwende ntabwo kajya koga, niyo koze ntabwo kacya, niyo gakenye gashira umunuko, niyo gashize umunuko ntigatereka amata, niyo gateretse amata ntanyobwe. Ariko Yesu arahagoboka amubwira ati wa munyarwanda we ahongaho urahabeshye, akabaye ikwende karoga kagacya, ibyo biterwa na nyiri ukukoza n'uburyo bwose akozamo. Ati impuhwe zanjye ziragakesha w'icyo icyanzanye hano ku isi ngo mbashe gukiza abanyabyaha. Bavandimwe, nicyo twabifuriza kwiringira impuhwe z'Imana kuko izo mpuhwe z'Imana nizo zidusukura, zikadutagatifuza, zikaduha no kugira inyota yo kwiringira, yo kuzagera mu munezero udashira, mu byishimo bidashanguka. Iyo nyota rero niyo twabifuriza. Nasoza rero nshimira abasaseridoti bakuru bacu, nyakubahwa Musenyeri nawe nyakubahwa Padiri Venus, urwo rugero mwaduhaye kuba muri guhimbaza yubire mu byishimo, natwe turarushaho kutinya inyota yo gusanganira Nyagasani twishimye kandi twizeye tudashidikanya yuko igihe kitari iki nyuma y'ubu buzima buzima tuzajya mu bundi buzima buzima, ubuzima buzira kuzima. Murakoze mwese Nyagasani abarinde. Nyakubahwa Musenyeri Vicaire General, nyakubahwa Padiri Consolateur n'umwe w'Episkopi muri aka karere k'ikenurabushyo, nyakubahwa Padiri Mukuru wa Paruwasi Sainte Famille, nyakubahwa Padiri Focas nawe wizihiza yubile y'imyaka 25 ahawe ubusaseridoti. Basaseridoti bihaye Imana, bashyitsi bahire, bakristu bavandimwe, Yesu Kristo akuzwe. Ndabanza kwisegura, naje nibwira yuko ijambo rivugwe na Vite General numva bararimbuje, ubwo rero nitondogora, ntabwo ndimo gusoma,
ntabyo nateguye ngo nandike ngo nitondogora urabyihanganira ye ari ku itariki rero ya 18 y'ukwezi kwa Nyakanga umwaka w'1999 nibwo abadiyakoni babiri bakomoka muri no paruwasi ya Sainte Famille umwe muri santrali ya Gatsata undi muri santrali ya Sainte Famille ariko ahitwa ku Gisozi ndetse n'umudiyakoni wakomokaga mu muryango w'abaseresiyani ngo twari batatu nibwo twaryamye hano hano mu gihe twageze amahirwe twebwe tubuhirwa mu kiliziya nuko nibwo twabwiriwe hano twahawe ubupadiri njyewe numva ari ejo bundi kuko buri gihe iyo nagize amahirwe yo guhimbariza igitambo cy'ukarisitiyano muri paruwasi ya Sainte Famille buri gihe mba mfite ama emotion kubera yuko mba nibuka uko byari bimeze ahangaha kuri iyo tariki ariko mba numva ari nk'ejo bundi none ngo imyaka 25 irashize ubwo rero mu gihe cy'imyaka 25 se icyo umuntu yavuga ni iki ari cyo umuntu aba yumva yavuga byinshi ariko nanone hari igihe abura icyo avuga byinshi umuntu yavuga ni iby'imana yadushoboze ariko kubura icyo uvuga ni uko umuntu arebe we ku giti cye ibyo yavuze akabibura ni imyaka 25 rero itujyana ku gushimira imana kuko ntacyo twakoze iyo myaka 25 tuyigereho ndumva ntacyo ndumva wabaza abamaze imyaka 25 ari abasaseredoti ndetse n'abayirengeje sinzi mba bavuga imba ari icyo bakoze kugira ngo iyo myaka 25 igereho ibyo byose ni ubuntu bw'imana imana niyo itugejeje aho ngaho rero duhaye imyaka 25 ni nayo izaduha iyindi iziyongera kuri iyo 25 byose ni iby'imana ubwo rero izina ry'imana risingizwe muri iki gihe nanone kiba ari igihe cyo gushimira imana kugira ngo itugezeho itume tugera kuri iyo ngabire y'ubusaseridoti hari abo yanyuzeho mu kuturema yanyuze ku babyeyi bacu ubwo rero kiba ari igihe cyo gushimira ababyeyi batwibarutse kandi bakanatureka kugira ngo twinjire muri uno muhamagaro dushobore guhabwa ingabire kuko iyo ababyeyi batatu byara kandi nanone ngo batureke ntabwo byari gukunda wenda ku giti cyane ndibuka ko papa yakundaga kumbwira ndi muri semineri ntoya yakundaga kumbwira ngo uri umugabo wabaye mukuru uzihitiremo icyo ushaka ibyo yakundaga kumbwira bamugani ihitiramo icyo nshaka ndakimubwira kandi ntabwo yigeze akibangamira kandi ndakeka na bagenzi banjye bandi nuko byagiye bigenda twagize icyo cyifuzo tukigeza ku babyeyi ababyeyi baracyemera ubwo rero ni muri aka kanya nabo ni abo gushimirwa ababyeyi ndetse n'abavandimwe bacu ndetse n'abandi twagiye duhurira nabo mu nzira muri ino nzira mu matsinda twagiye tunyuramo dusenga mu bo twagiye duhurira mu mashuri aho twigaga abo twagiye duhurira mu maparuwase twagiye duhukiramo turi abafuratiri abo bose hari uburyo bagiye badufasha abo bose rero nabo ni abo gushimirwa nyagasani imana abahe umugisha
uyu munsi nanone nuwo gushimira abepiskopi bagiye badufasha abari umwepiskopi watwakiriye tujya twinjira muri ubu buzima bwo kwiyegurira Imana ari umwepiskopi waduhaye iri Nyagasani yanyuzemo kugira ngo duhabwe isakramentu ry'ubusaseridoti mu rwego rw'ubupadiri ndetse ari n'umwepiskopi ubu ngubu tubana uduha ubutumwa abo bose n'abo Imana inyuramo kugira ngo dushobore kubaho ubusaseridoti bwacu abepiskopi bacu rero bose dushimira abepiskopi bacu. Iyo rero umuntu amaze gushimira Imana ababyeyi abepiskopi anashimira abasaseridoti twagiye tubana mu nzira twanyuzemo cyane cyane igihe ndabaza shimire abo twasanze ari abasaseridoti bakuru bacu bose batubereye urugero. Njyewe ari njya nibaza ukuntu bakuru bacu batubereye urugero cyane cyane barwanya aho rwari rukomeye n'abagabo cyane barwa bakuru bacu guhera kuri konsulateri 95 kuzamura barwanya aho rwari rukomeye batubereye urugero tuza tubasanga baradufasha. Njyewe njya nibaza nise uko bariya bakuru bacu badufashije tukinjira mu bupadiri tubwishimiye bagatuma buturyohera ubu nanjye koko barumuna banjye njya nshobora kubagereza aho ngaho. Icyo kibazo ndakibaza nkakibura igisubizo ariko bo mumfashe nshimire bakuru bacu abo twasanze mu bupadiri tubashimire. Nashimira rero n'abapadiri twagiye tubana aho twabaga turi bose mu maparuwase twagiye tunyuramo aho twagiye tubana nabo mumfashe tubashimire. Tugashimira rero n'abakristu bo muri ino paruwase tuvukamo kuko kugira ngo dutekereze kuba abapadiri ni uburere twafatiye muri ino paruwase ni inyigisho twagiye tuboneramo ni ingero nziza abakristu bagiye batwereka nuko natwe twumva turashaka kwinjira mu murima wa Nyagasani mu muzabibu wa Nyagasani kugira ngo dushobore gufatikanya nabo. Mbere na mbere reka nshimire abakristu ba paruwase y'umuryango mutagatifu muraho gushimirwa ndabona ye. Nashimira rero n'abakristu b'amaparuwase anyuranye twagiye dukoramo ubutumwa ayo ayo maparuwase yose abakristu bayo nabo nimumfashe tubashimire. Ye iyo umuntu amaze gushimira rero yibuka undi mu busaseridoti ariko ibintu bibiri ari ukubona ubudahemuka bw'Imana. Ubwo budahemuka bw'Imana bwigaragariza nyine mu byo iba yagiye idufasha kugeraho n'umubo iba yaradushyize impande kugira ngo badufashe kurangiza neza ubutumwa bwacu. Ariko nanone hari ibwo tunabona yuko turi abanyantege nkeya abasaseridoti tubona ko turi abanyantege nkeya. Yego abakristu mutubona nk'abantu badasanzwe mukatubona nk'ibitangaza ari njye mutubona nk'abamarayika hano ku isi ariko njyewe nibabwira ntabwo ari byo turi abanyantege nkeya ndetse kurusha mwebwe abakristu turi abanyantege nkeya. Hari aho henshi mu butumwa bwacu aho kuba indorerwamo Nyagasani areberwamo tubera abo dushinzwe umwijima
niyo mpamvu no mu gihe nk'iki ari ngombwa yuko tunasaba imbabazi, kiba ari igihe cyo gusaba imbabazi kandi yubire nyine n'ibyo birimo gusaba imbabazi. Ubwo rero nyine muri ubutumwa bwacu bwa gisaserodoti, wenda hari abantu umuntu aba yarakomerekeje, hari aba yarabwiye ijambo ibakomeretsa, hari abo umuntu aba yarabereye urugero rubi, hari abo umuntu aba yarabereye aba yaragushije, wenda kubera imyifatire ye. Ibyo byose byagiye bitubaho, ndetse nko muri barumuna bacu b'abasaserdoti hari abo twabereye bakuru babi. Ibyo rero byose aba ari umwanya wo gusaba imbabazi. Izere ko muziduhaye muraziduhaze cyangwa muratuje. Rero ariko nanone nk'uko Padiri mukuru wa Sainte Famille yabivugaga, muri iki gihe cya yubire kiba ari n'igihe cyo gusubiza amaso inyuma. Muri uko gusubiza amaso inyuma nyine twabikoze, twashimiye Imana tunasaba imbabazi, ariko nanone ari no gutangira gufata umugambi wo kureba imbere no kugira iby'umuntu ibyo yashoboye kugeraho byiza akarushaho kubinoza akabikora neza kurushaho. Ariko ibyo ngibyo twasabiye imbabazi tutashoboye kunoza, ukaba umwanya wo kuvuga ngo ngiye gutangira bundi bushya, noneho ntangire urugendo rushya, hanyuma bya bindi mbikosore, bya bindi mbinoze, noneho nkomeze urugendo ndi umusaserdoti wizihiye Nyagasani umutuma, ndi umusaserdoti wizihiye umwepiskopi Nyagasani anyuramo amutuma, ndi umusaserdoti ubana neza na bagenzi banjye b'abasaserdoti, ndetse ndi n'umusaserdoti wita ku bushyo yaragishije. Ibyo rero ngira ngo noneho ni wo mugambi wacu, ariko ibyo ntabwo twebwe twabyishoboza ku bwacu, ibyo ngibyo tubishobozwa n'ingabire y'Imana. Niyo mpamvu tubasaba isengesho, mujye mwibuka kudusabira, mujye mwibuka kutwereka Nyagasani. Yego, natwe ubutumwa bwacu dufite nk'abapadiri ni ugusenga, ni ugusabira abo Nyagasani yaturangije, ni ugusabira Kiliziya ya Nyagasani, ariko natwe tuba dukeneye isengesho ryacu kugira ngo ubutumwa dufite hano mu isi dushobore kubusohoza neza. Mudusabire rero kugira ngo noneho dutangire bundi bushya, kugira ngo noneho muri imyaka ikurikiriye 2025, dore ko ari n'imyaka nyine tuba dutangiye gukura, aho tunyuze hose batangiye kutwita ba muzehe, uriya musaza twaba batwita, urumva niho twageze rero. Rero kugira ngo koko twitware nk'abamuzehe, twitware nk'abasheshe akanguhe, twitware nk'abantu koko bakuze kandi bashobora gufasha abandi kubona Imana, bashobora gukundisha abandi Imana. Noneho iyi myaka yagumye kuba imyaka abatubona babona ko turi abantu b'Imana, bakabona Imana muri twe. Mubidusabire rero. Ubwo rero nasoza iri jambo nshimira mwe mwese mwifuje ko uyu munsi duhurira hano. Turabashimira cyane cyane, turashimira Paruwasi ya Sainte Famille yibutse
abana bayo ikavuga iti nubwo umubyeyi mukuru diyosezi yabakoreye umunsi mukuru mu cyumweru gishize gira ngo murabizi ko twakoreye umunsi mukuru n'umushumba wacu mbabareye n'abanye n'umupadiri ukunda umwepiskopi nanjye nkunda nanjye umwepiskopi ikuze kumuvuga cyane umushumba wacu rero yaradufashije adukorera umunsi mukuru muri paruwasi Regina Pacis ariko paruwasi Sainte Famille nayo yaravuze iti natwe muri abana bacu natwe turashaka kubabuza natwe tukababwira yuko tubishimiye natwe rero twishimiye yuko mwadutumiye twishimiye yuko mwaduhuje muzi yuko nyine iyo duhawe umupadiri badutuma aho bashaka umwepiskopi atujyana ahashaka wenda na Musenyeri Kazimiri we yagize amahirwe adasanzwe ndetse na Padiri Consolateri bo bagize amahirwe adasanzwe yo guhabwa ubutumwa aho bavukana muri Sainte Famille ariko njye ntabwo nigeze ngira ayo mahirwe njye rero bagiye bantuma ahandi kandi nabyo ni byiza si ngombwa ko buri gihe bagutuma aho uvuka ariko ntibuze mwongeye muravuga muti ngwino hanyuma tubifurize isabukuru nziza tubifurize imyaka 25 y'ubusaseridoti ubwo rero nanjye ndabashimiye mbinyujije mu mukuru muri mwebwe ari we padiri mukuru wakoze namwe ba Kristu yarababwiye amaze kubabwira namwe muhita mwikiriza bwangu yarahamagaye namwe muhita mwitaba bwangu murikiriza bwangu ba Kristu ba Sainte Famille namwe murakoze hanyuma rero nyagasani mwese abari hano ab'umugisha murakoze murakarama Kristu Yesu akuzwe ngiye guhabwa umugisha usoza igitambo cy'ukarisitiya nyamara guhabwa umugisha usesekuye ibaraza duhagarariye hano imbere yo gufata ifoto y'urwibutso ubundi dukomeza gutambagiro tujya misa kirisitiya rero no guhumuriza padiri Venuse ko ari umuntu abantu hato kutubera urugero bari aba umupadiri 9/9 yigaga mu wa kane arazibutse 12:00 nicara hari ndavuga ngo ndaza kureba abakuru batanga umupadiri uyu munsi atari natwasabiye isansi y'imiti 10 bitangire aramagurutsa nicaye kuri kira giti cy'inyuma urumva ko rubeze gute nanjye nabareye yo kugusaserekata kigendegaga mu mwaka wa kane primaire rero urumva ko imbuto zanjye ziracyari hose mukanye uko yo tombolera gusaserekata inga tukabishije ikaro duhaguruke umwe isha usoho muzahita tukaristiya Thank you.
mutagatifu ndakuramutsa Maria uzine mwana n'Imana wahebeje abagore bose umugisha Yesu mwana byarasize Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana urayidusabira turanyabyara mu gihe tuzapfira nyagasani Imana yacu tuyoboye abavandimwe tutuye paruwasi abakristu imiryango yacu abihaye Imana n'abandi bose dusangiye kuba abana b'Imana muri Kristo nyagasani turabamutuye nibyo tugiye gusangira hamwe rero turagusabye umugisha wawe ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen. Nyuma y'isengesho n'ijambo ry'ikaze rya nyakubahwa Padiri Mukuru wa Paruwasi ya Sainte Famille turasaba noneho abagize ibirori bya yubile bari kumwe na Padiri Mukuru kuza kutubimburira bagakata uyu mutsima wagenewe ibyishimo bya yubile yawe. Maze n'indi myaka 25 mu busaseridoti bwanjye batari bicara rero nagira ngo rwose batubimburire n'ahandi herekera imwaka kuko umunsi uciye ikibu n'abandi basaseridoti bose ariko narabizira ubusirenze ko Yeah.
kwicheza kuzuri. Tuanze dushimire padri mukuru wa paruwasi Sainte Famille aduhaye ikaze urwe ibyo agahebuzo bakomeje kwizihiza twenty ibirori bya yubile yabo imyaka 25 bamaze sacerdoti harimo Musenyeri Kazimi Padri Ovinus na Padri Fokasi. Tuanze kubaha amashyi ko kuri kwereka ibyo bose. Uhagarariye umuryango y'abakristu by'umwihariko abarimo kutwereka ibirori n'ibyishimo n'agahebuzo yaba byabaga buri mwaka kuri iyi miryango byakomeje duteranira nk'aha ngaha buri gihe uko bishobotse. Ni mu rwego dushimira abasaserdoti bakomeje kutugaragariza ibyishimo badutera ibyishimo dusaba n'imiryango y'abakristu kugira ngo bakomeze bashyiremo imbaraga kugira ngo mu gihe bazaba bacyuragiye cyabo azajye hagira n'abasigara mu kigo cyabo. Nous avons une umuryango catholique, de Christ, de la communauté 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 de umuryango wanjye urimo Padri Kazimir, Padri Kazimir dukomeje kwishimana nawe n'ibyishimo tugaragaza ko tumuri inyuma n'abandi bagenzi be dukomeje kutugaragariza ibyishimo twatewe na yubile yabo ingabire yabo ingabire na yubile imyaka 25 bamaze babo sacerdoti twifuza ko byazakomeza uko imyaka itashye n'ijoro ejobundi bajye bakomeza batwereke ibyobirori. Ndizeho kandi ko tubazi bazabikomeza tukaba dukubura tugahurira aha ngaha mu rugo rwiza rwa Padri Mukuru hano Sainte Famille. Muri rusange rero dukomeje ibyishimo kandi birarangira ko yubile ni ibintu bifata igihe kirekire abantu bishimana n'abayikorewe ni ingabire nziza bahabwa nyagasani Imana yacu. Buri wese yagombye kuvanamo isomo no gukomeza gukurikira uwo murongo umurongo umwe urugero rwiza kurutwibaruka nawe bakomeza iyo nzira kugira ngo dukomeze turyoherwe n'ubuzima bwo ku isi Imana yaduhaye. Banze mu magambo rero hari abakristu ba paruwasi ya Gatsata by'umwihariko nabo bari bategereje ibi birori ariko tubikora buri munsi mu gitambo cya misa ndumvamo atari bishyashya. Imiryango rero y'abapadiri bandi nabo turi kumwe nabo bizeza hamwe na Musenyeri Kazimir turagira ngo tubereke ko tubishimiye kandi tuzakomeza kubaba inyuma mwambira amashyi. Yizinze mu magambo rero ndagira ngo dukomeze twishimane kandi twerekana ko turi abakristu koko bakomeye baganje muri kiza yacu ntagatifu. Bapadiri rero ndagira ngo dukomeze
dusangire ibyishimo byatumye muteraniza ahangaha kandi twizera ko tuzakomeza kuba hafi nk'uko namwe dukeneye amasengesho yanyu kugira ngo dukomeze ukwemera kwacu n'ukwizera. Murakoze, ndabashimiye. Bagiye bategura iminsi mikuru yabanje yose kubera kuri batisimu twayibaje hari mu rwego rwa ibere inkurirane tumaze iminsi tuwabona cyane mukeneye ikiruhuko padiri mukuru azaba y'ikiruhuko nk'ejo ku wa mbere tumaze tuwabona ni byiza cyane mumaze kwifata mu mutwe rwose numvise n'umwepisikopi ushaka ariko Present famille ko bona babikora nkaho barabyigiye arishiri hari nibura hari ababikora ku buryo byabagiye mu maraso ndacyo ni ikintu cyiza iyi turashimira mwese ndetse n'imiryango yacu tuvukamo ko mwadu maje kudushyikira no kutwifuriza umunsi mwiza natwe turabashimira kandi tubasaba ko natwe tuzakorana namwe kuko namwe muhorana natwe ntabwo uvuga byinshi rero ko hari izindi gahunda nyinshi tuba dufite aho twasize mu rugo n'abandi benshi reka duhaguruke twake umugisha ndakuramutsa Mariya uzime mu nama y'Imana wari ubushobore bose umugisha na Yesu Mwana byarasingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urayidusabira tubanyabyaha kubona igihe tuzapfira amen Nyagasani Yezu nabane namwe ushobora byose abaho umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen. Tujyane twese na Yezu na Bikira Mariya n'urugo basigarana mu muryango mutagatifu. Murakoze. Murakoze cyane. Nitwa Padiri Ezekiel Kimbera, Padiri Mukuru wa Paruwase Sainte Famille Kigali. Hanyuma rero umaze kwifatanya n'abapadiri bagenzi banyu muri ibire y'imyaka 25. Ese nka yubire y'imyaka 25 ku bwanyu nka padiri ishatse kuvuga iki? Yubire rero y'imyaka 25 twahimbazaga ni y'abasaserdoti babiri bavuka muri paruwasi harimo Musenyeri w'Umukiza Kazimiri uvuka muri santara ya Gatsata ndetse na Padre Evonis Musemakweri vuka muri paruwa Sainte Famille Santarali Sainte Famille ku Gisozi bakaba rero bamaze imyaka 25 bahawe ubusaseridoti kuko babuhawe ku ya 18 z'ukwa karindwi 1999. Ibaze rero uyu munsi urasanga bari muri yubire y'imyaka 25. Ngarutse ku kibazo cyawe rero icyo bishatse kuvuga nshatse gushimira Imana ko iyo myaka umusaseredoti aba yimaze mu murimo wa Nyagasani kandi akomeye ku murimo we no ku budahemuka ku Mana. Iyo bire imufasha gusubiza amaso inyuma akareba uko yakoze muri iyo myaka 25 ariko nanone areba n'imbere kugira ngo afashe imigambi ihamye ituma akomeza no kugira indi 25 ndetse n'indi kugeza igihe Imana imuhamagariye. Mwagarutse ku bapadiri banyu bavukiye mino paruwasi bararenga ijana. Ese ni nk'irebanga paruwasi yanyu yakoze kugira ngo yagira padiri banga nabwo ugereranyije iziri paruwasi? Abarenga ijana nabakoremo ubutumwa ahangaha kuko ni paruwasi ya misiyoni ya Kigali yashinzwe mu 1913. Urumva rero imaze imyaka 110 ni umwe ubu ngubu. Urumva rero hagiye hanyura abapadiri benshi buri mwaka ari abapadiri bera ari abapadiri
nyarwanda batangiye kuyobora mu 1962 padiri Michel Rwabigwi niwe wabanje kuba padiri mukuru akurikira wa Musenyeri Nicodemu nayigize iki ndetse n'abandi abo ngabo rero bose nibo bagera ku ijana barenga ijana na cumi naho bavuka hano bahawe ubusaseridoti butumaze kugera 24. Ibanga rero nuko ari paruwasi ya mbere muri za ni ya cumi muzabanje muri iki gihugu urumva rero ko bifite amateka atari makeya mu gufasha abakristo kwitagatifuza. Nka padiri mukuru wa paruwasi Sainte Famille ya Kire bano abapadiri bahawe yubire ni iki mwaha nk'aba urubyiruko rushaka kwiha Imana kugira ngo nabo babashe kugira imbaraga zo kuzayigurira burundu? Ye mu rubyiruko rero Imana inama twabaha nuko mu rubyiruko umuntu yakumva umuhamagaro we noneho akumva ijwi rya Nyagasani noneho akumva aho ishaka ko Nyagasani amukorera mu muzabibu nyine wa Nyagasani mu muzabibu w'Imana. Hari sakramento ryo gushyingirwa rihabwa benshi kandi ni byiza kuko naryo ni byiza abantu bagomba kuvuka kandi banyura muri iryo sakramento kuko isi ntago yabaho iryo sakramento itabayeho birumvikana hanyuma bakitagatifuza kugira ngo bazajye mu ijuru kuko nicyo duharanira ariko nanone hari aba batagatifuza muri iyo nzira y'ubusaseridoti ubwo rero abiyumvamo ijwi nayo ni inzira kandi nziza aba mbashishikariza ko yigana mu gusoza nimuhutu bano n'ababyeyi n'abakristo muri rusange uburyo bwo gufata abana babo neza kugira ngo nabo baziyegurire Imana. Ababyeyi rero ni rugo ni pepiniyeri ni igicumbi cy'ubuzima niho abana bakura imico inyuranye ndavuga myiza bari baguye rero kubarera neza gikristu bakazamuka neza kandi bakabereka umuhamagaro bakabereka bakihitiramo aho iyo nzira yo kw'Imana niba ariyo biyumvamo bakayijyamo ariko nanone bakora Imana nabyo bashatse nabyo nta kibazo umubyeyi rero agomba kurera umwana ariko agenda namuyobora mu nzira aganamo kandi yamubera nziza nibwo butumwe rero n'ababyeyi. Murakoze cyane.